Imani guhimbaraga zihindura, zihindura bagomi cyari kibazanye bakakibagirwa. Imani kurindi migambi y'incakura. Imani guhimbaraga zituma umwanzi wawe ari gusinyira kontra. Ukurwanya, ukurwanya abishuti. Eh, reka umugisha ngo basabire. Ukurwanya abishuti yawe. Hallelujah! Imani bikore. Hallelujah! Tuyimana mashimashi yo hejuru. Ijuru rimanura imbaraga nyinshi nshasha. Nshasha. Hazagushobora. Nituba twitondeye indahiro. Ntabwo Satani azadushobora. Ntabwo tuzemera ko derira twogosha. Abafilisitiya ntabwo bazatwogosha. Ntabwo imbaraga bazazitwara. Vuga ngo ntabwo bazatwara. Barashaka ko tuvamo muri ariko ntituzavamo. Eh, barashaka kugusiba amateranire kuzakomeza uze gusenga buri munsi azaduha imbaraga. Eh, nabihishuriwe ejo bundi babagabo bagiye gufata Dawidi burya nge nari nzi ko bagiye bagahanura bagasubira kwa Sawuli aho bagumyeyo barugumyeyo. Noneho Sawuli ategereza abantu bagiye gufata Dawidi arababura ati byagenze bite, bagezeyo barafatwa bagumayo. Mwohereza ba kabiri, yohereza ba kabiri, nabo bagezeyo basanga hari ikibatsi. Ejo bundi kwa gatanu uzabwira Imana uti Imana imbaraga z'uyu munsi imbaraga ndazikeneye, noneho ngiye mu kazi biragoye, ngiye gutanga raporo. We Mana yanjye we umfashe, Imana yo iguhe imbaraga z'umunsi. Haleluya. Noneho uti Mana we ngiye mu kizamini ndabigenza nte, noneho biragenda bite? Imana iti humura, hari imbaraga z'umunsi. Imana ishimwe. Imana izagiba imbaraga za buri munsi. Izi ngizi ni ziri teraniro. Ejo izaduha izabura keye. Ku cyumweru izaduha izindi imbaraga. Mu kwezi kwa cumi n'abiri ku kose izaduha imbaraga. Ejo bundi kuri Noheli izaduha izindi imbaraga. 2022 ku itariki ya mbere izaduha izindi mbaraga. Haleluya. Ibyo ngibyo uvuga ngo kera, ngo kera. No, turashaka izi umunsi. Imbaraga nshya. Nimushaka mukigira icyifuzo cy'umunsi cyangwa cy'ukwezi cyangwa cy'umwaka, kubwira Imana ko mukeneye imbaraga nshya. Kandi nimusaba bene kora bari mu mwuka barabiririmbye. Baravuga ngo hahirwa abafite mu mitima inzira z'i Siyoni. Iyo banyuze mu gikombe cyitwa Baka, bagihindura ahantu h'amasoko, imvura y'umuhindo iraza ikacyambika umugisha, bagenda bagwiza imbaraga. Ntabwo bashonga, ntabwo abafite imbaraga z'ijuru bashonga, ahubwo hazashya. Ritora mu rwego ushima kugira ngo abadiyakoni bakore umurimo nk'uko ushaka, kugira ngo abaririmbyi baririmbe mu rwego ushima, abacuranzi, abantu wahamagaye, abashyitsi bari muri ritorero, ndasenze duhe imbaraga nshya. Turashaka imbaraga nshyashya. Dawidi yaravuze ngo Uwiteka nsize amavuta mashya. Turashaka amavuta mashya. Turashaka ivugabutumwa rishya. Ubidukorere twese, ubidukorere twese, abakuru n'abatoya, abayobozi n'abayobora, abayubaha. Haleluya. Uwo ni umwanzuro w'iki? W'ijuru. Iyo gahunda irahari. Mubaze uragira ngo sinabibonye se? Imana ifite gahunda. Uwayinambyeho nayo izamunambaho. Uwayikoreye nawe izagira gute? Izamukorera. Haleluya. Iyo gahunda igisite irahari. Haleluya. Hari gahunda. Imana yafashe gahunda. Haleluya. Imana yafashe gahunda ko abayubahana igiye kububakisha. Ntugire ubwoba, ntagire ugutera ubwoba. Ukubwira ngo uzapfa nabi, uzamubwira ngo mu ijuru hari Imana. Nta mutima mubi ifite, nta mutima mubi igizite ifite. Ni inyembabazi byuzuye.
Hallelujah! Hallelujah! Ninye mbabasi byuzuye. Abaguteje imisi basomye hehe? Abavuga ngo upfuye nabi basomye he? Abo ngabo basomye he? Muyigirire icyizere. Imana ntabwo ari umunyedini. Imana ntabwo ari umunyedini. Ni Imana y'urukundo. Ni Imana ivuga ikivuze ikagihagararaho kugeza igisoho she. Hallelujah! Iyabazanye iramenye icyo mukeneye ikibahe. Mwitondere indahiro gusa. Murabyumva? Imana ni Imana ifite umutima mwiza. Irabwira Aburahamu iramubwira ngo njyewe nitwa ushobora bingahe byose. Cyo kuvuga ngo ntabwo Imana yaguhera umwana wawe ubwenge bikagutungura wowe. Erega hari imyuka mibiza igatwara abantu ubwenge. Ndabasuhuza mwese abateraniye muri uru rusengero rwiza. Mbaramutsa mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Mbasaba kandi kubw'icyubahiro cy'Imana guha Imana amashyi menshi. Nari nsabye ngo duhe Imana amashyi menshi. Amashyi menshi kandi nshimye cyane. Imana ihabwe icyubahiro. Aya mashyi ni ayawe Uwiteka. Icyubahiro n'amashimwe ni ibyawe. Ni wowe ugira icyo ukora, ukakirema, ukagikomeza. Uyu mwanya uduhaye turagushimiye cyane. Haleluya, haleluya, amen. Mufate Bibiliya dusome ijambo riri mu gitabo cya mbere cya Samweli igice cya 14. Igitabo cya mbere cya Samweli igice cya 14 turasoma umurongo wa 25. Dusome n'umurongo wa 26. Tugiye kwiga ijambo ryo kwitondera indahiro. Niyo nyigisho tugiye kwiga. Maze abantu bose bagera mu ishyamba, hari ubuki hasi. Bageze mu ishyamba basanga ubuki bushonga, ariko ntihagira umuntu wese ukoza intoki ze ku munwa, kuko batinyaga kurenga indahiro. Ndasubiramo. Maze abantu bose mu ishyamba hari ubuki hasi. Bageze mu ishyamba basanga ubuki bushonga, ariko ntihagira umuntu wese ukoza intoki ze ku munwa, kuko batinyaga indahiro. Twikirize, amen. Kwitondera indahiro.
Umwami Yesu yabwiye abigishwa be arababwira ngo nahawe ubutware bwose ndashima Imana yacu ko dukorera umwami ufite ubutware bwose nta kintu na kimwe kimuri hejuru afite ubutware bwose arangije ati rero nimugende hindura abantu babe abigishwa banjye mubabatize mubigishe kwitondera ibyo nababwiye byose kwitondera ibyo nababwiye byose mu byo mukora mu nyigisho mwigisha mwibuke kubabwira kwitondera ibyo nababwiye ibi bintu bya Yesu ntabwo tugomba kubikubaganamo nyirabyo yadusabye ko tugomba kwigisha abantu kwitondera ibyo yatubwiye rangije ati kandi yo nshingano kuko ikomeye muhumure ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mpera y'isi yaradutumye ndabihishuriwe rero yaradutumye yemera ko tunajyana ashimwe cyane yaradutumye ntiyavuga ngo mugende arangije ati ndi kumwe namwe Paulo avuga amagambo atatu aravuga ngo narwanye intambara nziza iryo ni irya mbere irya kabiri aravuga ngo narangije urugendo irya gatatu aravuga ngo narinze ibyo kwizera yarabyitondeye ati bisigaye mbikiwe ikamba ry'ubugingo iryo mucamanza ariko si jyewe njyenyine hari n'abandi bategereje kuzabona shoboza kubaha Imana. Imana indahiro ni amagambo uvuga wowe ubwawe akubiyemo
ngiye kuzubahiriza wowe ubwawe ibintu wavuze ibyo wemeye kuzubahiriza burya yari indahiro cyo ni cyambere cyakabiri imyanzuro y'inama wemeye gushyiraho umukono burya yabaye indahiro ya myanzuro ya wemeye burya yari ibaye iki indahiro ibintu bikomeye burya muranyumva baririmbye ya myanzuro y'inama mwakoze mukavuga muti uyu munsi tuzaza mu iteraniro twambaye gutya yuba
ubwo ni Kristo uriho muri wowe we ntukibaho Pawulo kubw'indahiro yarahiye yabwiye abagalatiya yarababwira ati kubw'ibyo jyewe sinyirata ni kindi keretse umusaraba wa Kristo wanteye gupfa kubyiyi si none nkabera aho wamfiriye sinjye ndiho ni Kristo uriho muri jyewe uribuka ko wabatijwe ujya wibuka kira kimenyetso cyo kubatizwa mu mazi menshi cyo bivuga uziribuka ko warahiye bakanavuga ngo kugwa ubuhamya bwawe nibyo kugwa ubuhamya bwawe ko wihanye ibyaha ubwo no kuvuga ngo ninde hiruri mugirana nitore ukaba waremeye kwizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza natwe turakubatiza mu izina rya Data wa twese n'umwana n'umwuka we abantu bagakoma mashyi ukavamo uzamutse rero ufashe indahiro ikomeye ufashe indahiro ikomeye iyo ndahiro ujye uyibuka muri iteraniro Imana twibutse kwitondera indahiro muzi izindi ndahiro mufite muzi yuko mwemeye gukora umurimo w'Imana mana nunkiza nunkura muri cyumba kimihigo hari cyumba kimihigo murakizi cyacyumba ababyeyi babyariramo icyumba cyo kuvuga amagambo yo gukorera Imana uwiteka nimba n'uyu mwana nzagukorera nzajya muri korali nzabana nawe numpakaza Imana nzajya ntanga icyacumi umushahara wa mbere nzawuguha kandi sinzarya icyacumi na rimwe nunkura muri ubu bushomeri yewe witeka we uzabinkorere nanjye uzarebe yamara kubikora ikakubura Mana utubabarire bongere badufungurire tuze mu nzu yawe gusenga ntituzasiba amateraniro twabonye uburyohe bw'abana b'Imana bateranye bakingura ukayitugira agahunda nyinshi ujya wibuka ibyo uvuga imbere y'Imana uribuka ko wavuze ko utazasiba mu murimo w'Imana kandi umunsi ubivuga wari mugira n'indahiro na mwuka wera batubwiraga wari uri mugira n'indahiro n'ijuru umunsi ubivuga Imana yarabyanditse mwitondere indahiro muziko mwanarahiye gukora neza akazi mukanarihira mukavu mukagasaba mukagahabwa mwamara kukageramo mukibagirwa ibyo mwavuze ugakora neza amezi atatu ya mbere gusa ubundi ugahita utangira gusiba ukadutangira kuzira igihe ushakiye subira amaso subiza amaso nyuma wibuke urimo ugashaka ukuntu wavugaga kuzitwara umaze gusinya kontara ukavuga utubu ntibazanyirukana niba nanyirukana nzajya kubarega ariko wibuke uko wavugaga uri mu gashaka wibuke uko wavugaga wibuke uko wavugaga uri mushaka perime yo gutwara ibinyabiziga wibuke uko wavugaga uri mu katama makorona ukasta gutya ubigonga bimwe kongera ugasubiramo wibuke uko wavugaga birye wavugaga Imana rero imibona nk'indahiro uri kugirana nayo ikiyiguha byagenze bite mwibuke indahiro mwitonde Sawuli akoresha inama abwira ingabo zose z'Abayisraheli arababwira ati uyu munsi ndabitegetse ntihagire umuntu ugira ikintu arya turarwana tutariye maze rero ibigeragezo nabyo bakigera mu ishyamba babona ubuki bushonga kuki iyo wirije ubusa ari uhura n'ibiryo niho uhura n'ubuki bushonga buraho mu ishyamba umuntu wese kandi none agahita agira amerwe nk'ubu buki ko butabaga habuje buti ni ukugira ngo Imana ipime ko witondera ikigeragezo kikaza wari umaze kwivugira ibintu bikomeye nk'ibi bije bite kweri ubuki bushonga
imbere y'umuntu wese uri hano nayishuriwe yuko ngomba kumwibutsa ko hari ubuki bushonga kandi utagomba gukoraho ntugomba gukoraho abagore beza n'abakobwa beza bari muri iki gihugu bari no muri iyi si umwiza n'uwawe ntuzongere ntuzabone ibintu byose bishashagirana ngo uvuge ngo nguremererwa kubikoraho hoya ubuki bushonga buraho ngaho abasirikare baraganira batari ko umuntu yakoramo bati yabatubushishe ntakurya ngo kuko ngo bose ntibakoramo kuko bangaga kurenga kuki kundahiro baremera inzarira barya baremera barihangana baremera barasuzugurwa baremera bavugwa nabi ariko banga kurenga kundahiro nibuki ibyo mwavuze Imana dufashe kambabwira ibintu bitatu ingorane duhura nazo iyo turenze kundahiro mufate bibiliya musome muri Ezekiyeli igice cya 17 Ezekiyeli igice cya 17 turasoma no murongo wa 18 ahanditse ngo yasuzuguye indahiro yica isezerano ndetse yari yamanitse ukuboko kwe arahira ariko arengaho arabikora byose ntabwo azarokoka ngo ngo iki ntabwo azarokoka ubwo se barabyumvise subiramo ngo yagize ate yasuzuguye indahiro yagize ate yasuzuguye indahiro ngo nde yasuzuguye indahiro yasuzuguye indahiro yica yica n'isezerano yari yaramanitse n'ukuboko kwe arahira ariko arengaho arabikora byose ntabwo azarokoka ntabwo azabirokoka Imana izabibabaza ibintu wishe Imana izabikubaza mwe warasuzuguye indahiro wagiranye n'umugabo wawe ukica n'isezerano izabikubaza Imana izabikubaza uyu murongo niba muwumvise mumbwire mbabwire undi mbabwire uwundi wa 19 noneho usome wumve cyo gituma umwami w'Uwiteka avuga ati ndirahiye ni ukuri indahiro yanjye yasuzuguye n'isezerano ryanjye yishe nzabigereka ku mutwe we izabikugerekaho Imana kandi nayo irirahiye isi indahiro wishe isezerano wishe Imana izabikugeza izabikubaza niyo mpamvu mukwiriye nasabye imikeka muze dusenge Imana idufashe twitondere indahiro ntabwo birangira izabitubaza abyumvise izabibabaza ntabwo izakubaza ibyo utavuze izakubaza ibyo itaguhaye izakubaza ibyo utacunze neza izakubaza ibyo wavuze utashohoje izakubaza ibyo wemeye uri mukina kandi ari ibintu bikomeye wararangaye ariko Imana y'inyembabazi iri muri iteraniro kugira ngo itubabarire iduhe n'imbaraga ntibigusa se kubibazwa gusa icya kabiri wanapfa kwica indahiro byanakwica musome igitabo cya mbere cy'abami igice cya kabiri umurongo wa 43 wapfa
harurupfu kitabo cya mbere cy'abami igice cya kabiri some igice cya kabiri mu gitabo cya mbere cy'abami tusome igice cya kabiri tusome umurongo wa 43 urakoze 43 dusome mu izina rya Yesu aranditse ngo none niki cyakubujije kwirinda indahiro y'Uwiteka n'itegeko nagutegetse umwami arongera ngo niki none niki cyakubujije kwirinda indahiro y'Uwiteka n'itegeko nagutegetse uwo ni Salomo arimo arabwira Shimeyi arimo aramubwira indahiro uyu mugabo yakoze amakosa Shimeyi akora amakosa tuka Dawidi aramutuka aravuga ngo Dawidi ni iki amutera imikungugu aramusuzugura Dawidi aramukibigerageza amutuka ibitutsi bibi yitwaje ngo yarakomeye ngo yaraswi uragira ngo ngushimire ikize ngo ngoko yihanganye ku myaka 6 yose paste tugomba ariko ntari nageze atakantu ko kunshimira na kugashyiremo tinyako ntageze tinaragerageje ariko iti myaka 3 yumva paste turumura yumva wowe ugashyira mu bwongo kumbaba iti munyine mbabarire ariko ugashyiremo ko nagerageje none se Yesu kwavuze ngo mwihanga hahirwa uwihanganira ibimugerageza ko namara kwemerwa hari ubwo bavuze imyaka 6 hari ubwo bavuze imyaka 7 kwaba umwana mwiza ngo abandi bo babikoze ngo mu mwaka ushize ngo derege mbikoze muri uyu ngo gwase nigeze gihe mbikora mbere mwari none se tugushimire kubikoze ahubwo twagombaga kugushima yutagira ute utabikora ni nabwo n'ijuru ryagukomera mu mashyi noneho utangiye kuzana ngo ntakutagize mu ijuru ntago hazajya abantu bagerageje hazajya bamaramaje ni ukumaramaza cyo cyatumye bari n'abadaca ku ruhande arababwira ati ubu rero ubwo mwamaze kwakira Yesu Kristo ngo abe umwami n'umukizi na abakristo bo muri Antiyokiya arababwira ati ubwo mwamwakiriye hasigaye ikintu kimwe gusa mugume muri we mumaramashi ndagira ngo mbasabire umugisha wo kumaramaza haleluya isi babone ibone ko mwamaramaje mumere nk'aba basore 3 Saduraka na Meshaki na Bedinego abo ngabo baramaramaje abantu bose nubwo bapfukama nubwo abandi bose bakubarara bo baravuga bati hoya ntabwo dushobora kubarara ikintu tutazi mu ijuru hari Imana yitwa Jehova Nisi iratubera ibendera yitwa Jehova Rafa iraza kudukiza yitwa Eli Elioni iri hejuru ya byose niyimiriri iri hejuru n'uwatanze iri tegeko imuri hejuru nta mpamvu muyihamye kugeza ku mperuka kugeza umwuka ushizemo ntabwo ari kugeza imyaka 6 cyangwa 10 sinzi wowe ugiye watereye indahiro ntabwo mbizi mugoroba umwe warayitaye umunota umwe gusa wakwibagirwa ibyo wavuze ariko Imana ihindukiza amaso yawe muri iteraniro uze gusana ibyasenyutse uze kubaka ibyuzi wasenye abanyamagambo na bubuse na bakera na kera barimo abanyamagambo bana abanyamatiku batikura none se bari abantu bagiye kurega Meshayeri na Azariya kubundi bavugaga ngo bubarare ubundi bo bababonye bate hari abantu batubarara ahubwo bahengeza ko bari bavuze ngo bubarare babi bababonye bate hari abantu rero bunama ariko banahengeza
bajyanye iti kugute niba babarubararaga ko batari kumenya niba abantu ntawe wasigaye abagaragu bacitse Salomo yabimenye ati abanyamagambo bahita bazana raporo bati uziko wa mugabo yambutse Kidironi turamubonye twebwe yihuta ari ku ndogobe kandi wibuke yuko wibuke ko yavuze ko atazaharenga hari abazakurega barahari nta gihishwa muri isi nibyakorewe mu mwijima bizagera bite bizamenyekana umurongo badusomeye wavuze ngo niki cyatumye urenga ku ndahiro ukica isezerano mwari muzi hari n'indi ngaruka ya gatatu ndababwira eshatu gusa uhura n'ingaruka zitandukanye ndababwira babiri gusa Yonatani niwe wenyine waje atarazi ibintu byabaye afata inkoni ye afata ku mushonge w'ubuki ararigata amaze kuri gata byagenze bitabasomye bibiliya abazi cyabaye ni muzamuri ibiganza ndebe abazi cyabaye kuri Yonatani okay muri hari muri benshi byagenze bite amaso yesa hweza yesa huma bya ya myanzuro y'inama iryo kuvuga ngo ntiwari uhari uzabizira wasiba gute ngo njyewe ngo babyanzura sinari impari nibo barabyanzu udahari urasabwa kubyubahiriza nubirengaho urahura n'ingorane yahise ahuma ayewe batese wowe ntabwo wamenye ibyabaye ntabwo wamenye ko so yavuze ko ntawurya atigiye sinari mu nama babyanzura sinari impari kuki utabajije imyanzuro y'inama kuki utabajije uko korari zambara ko bavuze ko bazambara umutuku n'agakoti k'umuhondo wewe wambaye ak'icyatsi gute tikere sinari mbizi gutarubizi rero nturirimba kuki utabajije imyanzuro tari kubutaha nuko nguko twajyaga tujyanisha noneho babihinduye rero ntiwari uhari mujye mumenya imyanzuro y'ijuru mumenye n'imyanzuro y'inama y'amatsinda mubamo mu byubahiriza uko byavuzwe yahita ahuma ntuzuriya uyu mugabo wasinziriye ku bibero bya Delila yitwa nde ehe muramuzi yarenga ku ndahiro aratindana na Delila amasaha atatu Delila baratindana nawe koko Delila n'imyambarire ye n'imivugire ye simbabujije wenda kureba ariko ni nko kureba gusa rimwe ubundi ugahita wirukanga mu kwirukanga ni nko gutereraho akajisho ugahita ureba ati ego tego komana wenda ushobora no guhita witabaza Yesu ati mu izina rya Yesu ugahita wiruka ariko nukomeza kureba uragwa muri rigori ntabwo iri torero aba bayobozi bayoboye rizigisha uyu mujyi wose wa Kigali ngo bambare neza nk'abakristo no hari abandi bantu bafite gahunda ya business bari mu kazi
inzoga bazinkuraho sinagiye ngo sinigiye ngo inzoga ngo ngutwite sinigeze nkora ku bintu byanduye rikata uramenye rero nawe tazagira umuntu kogosha urabyumva Samson urabyumva mwana wanje ati ndabyumva mama tugenda nasaba gusubiriremo uko ngiyewe na marayika yiboneye naso nawe arabimubwira urabyumva bamusubiriramo umwana arabyumva amaze kubyumva aragerageza nkuko nawe wagerageje ariko atindana na Delila aramwogosha amubwira ibyari mu mutima we byose aramubwira ati izi mbaraga ahantu nzikura ni muri iyi misatsi banyogoshe yaba birangiye ahita hamagara abafilisitiya nta mpuhwe abisi bagufitiye ntazo nubwo bagushuka bazakwigarika ibibazo n'ibizi uzagira ngo ni inshuti arimo akumenesha amabanga ariko azakwihakana ahamagara abafilisitiya baraza atambwiye ibyari mu mutima we byose mumufate Samusoni yari akangutse arigerera cyangwa yumve ko imbaraga zigihari Bibiliya iravuga ngo aho ntiyari azi ko Uwiteka yamuretse kuko iyo utaye indahiro ubutandukanye n'Uwiteka uvuga ngo uba wemeye kwirwariza ni ibiki byamubayeho bitatu icya mbere bahise bamunogora amaso icya kabiri bamubohesha iminyururu y'imiringa icya gatatu bamugira imbohe kandi kajya isya murumva kurenga indahiro murumva ingaruka zirimo iyo agumana indahiro ye imbaraga se ntaho zari kujya zari kumera nk'iza Yosuwa na Kalebu batanze ubuhamya babwira Yosuwa Kalebu babwira Yosuwa aramubwira ati ziracyahari yari nzi isezerano kuva wa munsi Mose adutuma njyewe nawe kugeza ubu tuvugana ziracyahari ndashimira ijuru ryemeye kuduha imbaraga za buri munsi Haleluya. Abaririmbyi muze kuririmba indirimbo ivuga ngo buri munsi. Buri munsi mu gitondo jya wakimana imbaraga, nijoro wakimana imbaraga. Haleluya. Kuwa mbere kuwa kabiri kugeza ku cyumweru, Imana yacu muyihamashi yatwemereye imbaraga za buri munsi. Ntabwo Imana ifite nta krize. Nijoro nta krize y'imbaraga zo guhabera zihari ihari. Nijuru nta krize ihari ahubwo Imana yakubuze ngo iguhe imbaraga ariko Imana buri munsi uyu munsi iraduha imbaraga n'ejo mu gitondo uzibuke gusaba Imana imbaraga izaguhiza umunsi ejo bundi kuwa gatanu uzabwira Imana uti Imana imbaraga z'uyu munsi imbaraga ndazikeneye none ngiye mu kazi biragoye ngiye gutanga raporo we Imana yanjye we umfashe Imana yo iguhe imbaraga z'umunsi haleluya none uti Imana we ngiye mu kizamini ndabigenza nte none biragenda bite Imana ikihumura hari imbaraga z'umunsi Imana ishimwe Imana izajya ibaha imbaraga za buri munsi izi ngizi ni ziri teraniro ejo izaduha izaburakeye ku cyumweru izaduha izindi imbaraga mu kwezi kwa cumi n'abiri kukose izaduha imbaraga ejo bundi kuri Noheli izaduha izindi imbaraga 2022 ku itariki ya mbere izaduha izindi
mbaraga. Hallelujah. Ivyo ngivyo uvuga ngo kera no turashaka izo umunsi. Imbaraga sha. Nimushaka mukigira icyifuzo cy'umunsi cyangwa cy'ukwezi cyangwa cy'umwaka kubwira Imana ko mukeneye imbaraga sha. Kandi nimusaba bene kora bari mu mwuka barabiririmbye. Baravuga ngo hahirwa abafite mu mitima inzira z'igisiyoni. Iyo banyuze mu gikombe cyitwa baka, bagihindura ahantu h'amasoko, imvura y'umuhindo irazika cyambi kumugisha, bagenda bagwiza imbaraga. Ntago bashonga. Ntago bafite imbaraga z'ijuru bashonga. Ahubwo hazanshya. Ngo hanyuma ngo bakaboneka mu maso y'Imana Siyoni. Inshyashya. Noneho bagategereza kugwa batari ko kwatagwa, ko adacika intege, ko adasubira inyuma, aho Imana iguha imbaraga nshyashya. Batari kuri yawe bite, ko adasara, ko twamuroze ntapfe, ko twamurwanije akaba akiriho. Imana yaduhaye imbaraga nshyashya muri iri teraniro. Imana iba imbaraga nshyashya. Ntabwo nshaka iza kera, ndashaka inshyashya. Kubera yuko abadayimoni nabo bafashe bafite izindi strategi, natwe turashaka strategi y'ijuru iduha inshyashya. Iza kera twazikoresheje kera, turashaka iz'uyu munsi, ndashaka iz'ejo. Muri iyi minsi biragoye, ndashaka imbaraga zigendana n'iyi minsi. Bwira Imana uzamuye ikiganza cy'iburyo uyiti ndasaba imbaraga nshya. Imana ikumvire, Imana ikumvire. Kubana n'uriya mugabo mu rubana biragusaba imbaraga nshya. Byo gukomeza ukoresha strategi za kera ntibiri gukunda. Kubana n'umugore, n'uyu mugore wawe biragusaba imbaraga nshyashya. Hari igihe uzanazana byashu ukavuga uti shushu be, n'ushaka uzavuga shushu z cyangwa f. Hari igihe bitakora. Shushu be, n'ushaka uzashyireho de, shushu de cyangwa se, cyangwa uvuge wenda z niba ari ikomeye, cyangwa w, wenda uvuge shushu w, ushaka uzazivuge zose. Hari igihe bitakora. Wenda kera warigeze kuvuga uti iyo mvuze shushu be araseka, hari igihe wayivuga ahubwo agahita akubwira turabona ndamashu. Kubera ko bakeneye imbaraga, wewe wakoresheje, wenda hari igihe wabikoze birakunda, ariko none iki gihe biragusaba izindi. Kabikora ukabura uti seko kera najyaga mbigenza gutya nk'umuntu urishimye, ubu ngubu ko mbona utagiseka, birasaba izindi mbaraga nshyashya. Uracyavana, uracyafata ibintu bya kera. Ko kera twabigenzaga dutya. Hari strategi, hari n'abadayimoni bafite n'amayeri menshi. Sibyo? None se wakomeza uzana bimwe bya kera ngo uko mwari mumeze? No. Hari na nuzana za telefone zanyu zifite na application smartphone. None se sibishyashya? None se iyo ushyizemo muri YouTube yawe icyo ukomanza si cyo cyiza? None se urumva udakeneye imbaraga nshyashya zo mu maboko, cyane cyane n'urutoki urunguru, uru rukurura rumwe rugira rutya n'uruhe nuru rumwe rushyiramo utuntu rukirika rukazamura hejuru muri sachi rukandika ikintu rugahita ruhamagaza n'uruhe mu runyereke n'urwo ngurwo? Urwo rukeneye imbaraga nshyashya. Urwo rutoki rukeneye imbaraga, rurakirika hehe? Imbaraga niruzibura amaso akabura imbaraga. Hari n'igihe ufungura telefone utari ubizi ko babishyizemo ugahita ubona biraje. N'izina rya Yesu, ibi bintu uko nari nabikomanze, aho hari abantu babitwohereza tutanabikeneye. Ukeneye imbaraga nshya ugahita usubizayo, ugahita wiyandikiraho ADEPR Nyarugenge ukirebera iteraniro, abana b'Imana bari kuririmba, ugahita ushyiraho korari. Ariko hari izindi mbaraga zikubwira ngo ariko ngo warebye ngo nabiriye. Hakenewe imbaraga nshya. None se izo ntambara kera mu byumba mwebwe basaza mwarazirwanaga izo se? None ni iby'ubu rero. Ubu hariho ikoranabuhanga, abantu biba mu mibare,
hari naba abantu baranatura mu mibare eh ukagira ngo ari kwezwa ariko arafite imibare ko Imana imbabarire byose wamenye ari biki kandi ari kwezwa nawe kirabizi ati uyibwire nayo nayo ibaye umuntu nayo yabikora Imana itungwe tubabarire ngo nayo irabibona icyo ngibyo se ibyo byabagaho se Imana ibahe imbaraga ye byanze ko mparenga se nibura amasegonda 30 sinayabasaba mugahaguruka tukasaba Imana imbaraga nshyashya muri protokoli bibaho ko ushobora kubwiriza usenga bibiremewe ushaka kubwiriza usenga bitewe n'ikibaye bitewe n'igihishuye muhaguruke mwese tubwire imana tuti mana dukeneye imbaraga nshyashya tubivuge mwami imana yacu muri iyi minsi dusabye imbaraga nshyashya zirakenewe kugira ngo turere aba bana twabyaye kugira ngo tubane n'abagore twashatse kugira ngo aba bakobwa bazakora ubukwe bakiri abakobwa kugira ngo aba basore bazakora ubukwe bakiri abasore bawushima kugira ngo aba bayobozi bayobora itorero mu rwego ushima kugira ngo aba diakoni bakore umurimo nk'uko ushaka kugira ngo abaririmbyi baririmbe mu rwego ushima abacuranzi abantu wahamagaye abashyitsi bari muri itorero ndasenze duhe imbaraga nshya turashaka imbaraga nshyashya Dawidi yaravuze ngo uwiteka nsize amavuta mashya turashaka amavuta mashya turashaka ivuga ubutumwa rishya ubidukorere twese abakuru n'abatoya abayobozi n'abayoborwa abasangwa n'abashyitsi ushe bwambara n'umaze igihe dukeneye imbaraga nshyashya amaso yacu arareba iki intoki zacu zirakora mu biki imyambaro yacu imeze ite aho dutuye hameze gute aho dukorera hameze gute amviranoma yacu imeze ite tugoswe n'ibiki turumva ibiki abajyanama bacu ni bande dukeneye imbaraga nshya ubidukorere twese mwami izina rya Yesu Kristo amen cyane imbaraga nshya Yesaya aranura aravuga ngo abategereza Uwiteka bazasubizwamo imbaraga nshya ubu ngabo bari abasore b'imigenda bazacogora baruhe ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya bazagenda be kunanirwa baziruka nta kunanirwa bazatumbagira Imana iduha imbaraga zitumbagira kuko gutega umutego ikiguruka kiwureba ni ukurushywa n'ubusa imbaraga zo hejuru Imana ikumpera amavuta yo hejuru iguha imbaraga zo hejuru bagutega imitego basange wabivumbuye bakugambanire bashaka kugusambanya bagutumeho basange wabivumbuye uhita ubabwira uti ntabwo nkije ntabwo nkije kubera ko ufite imbaraga nshyashya bashake kukuroga iyo gahunda ntuyijyemo Imana iguha imbaraga nshyashya bakurebe mu maso babone ntaguhangarwa bashake kuguha ruswa babone ntibikunda batari kuwukoze muki ubabwira uti nkoze muri beto yitwa amaraso ya Yesu ayo maraso ya Yesu niyo atuma ndi umukristo nzaba umukristo nzahora ndiwe Haleluya! Nzahora ndiwe mu bintu byose nzageze kugupfa n'ubundi twese tuzapfa uzapfura umukirisitu kugira ngo bigereho tukeneye imbaraga nshyashya kuyobora iri teraniro
birasaba imbaraga kuyobora iri torero pasti mwarimu birasaba imbaraga aba bagabo mwebwe timu kuko mukuru murimo mukeneye imbaraga imana zibahe nimurebe nimurebe huzuye hariya intebe zashize hanze barahari hakenewe imbaraga hakenewe imbaraga shasha zishobora kujera abantu ibihumbi bitandatu baje gushaka imana kandi bakaza bakayibona buri wese aje urushe karuhuka urwaye agakira ufite ibyaha akababarirwa uwo barose agasengerwa agataha yakize uwo bazinze akagera hano imana ikamuzingura uwo biciye amasezerano uwo barogeye muri Tanzania uwo bafashe amazina ye bayajyana muri Congo kumuzingira mu giti yagera hano agasanga ari imbaraga shasha Yesu aje kwiba agasanga ari imbaraga shasha yajya kwiba kananirwa imbaraga ziba zikabura kubera imbaraga shasha imbaraga zituma Sawuli ahanura imana ima imbaraga zituma Sawuli ahanura haleluya imana ishimwe cyane izi imbaraga zihaye Dawidi irazimuha izimuha ari kumwe na Samweli bari nayo teyirama Dawidi aracika cita icumu amenya guhungira ahantu bahungira Imana ishimwe ko yadukishije amacumu ya Sawuli. Imana ishimwe ko yakurinze gupfa. Imana ishimwe ko yakurinze gukenyuka. Imana ishimwe ko yakurinze amacumu y'abagizi ba nabi. Imana ishimwe ko yakurinze abagome. Imana ishimwe ko yakurinze imigambi y'abagome n'abagambanyi. Imana ishimwe ko yakurinze interahamwe n'abagizi ba nabi. Imana ishimwe. Ndavuze ngo Imana ishimwe. Hari iki Imana yakurinze? Wagombaga kuba warapfuye kubera Satani ariko none turiho kubera Imana iyi Imana rero iyi Imana tuzayikorera iyi Imana yakurindiye kugira ngo uzayikorere ugiye kubyarura bizi ko hari abandi babyeyi bahavuye nabi hari abahavuye barira guhavana umwana Imana yahabaye kuyishimwe kwiriye ni mpundu nibyo mwahishuriwe rwose nibyo Imana ishimwe ntabwo Satani yashakaga ko bimeze gutya ariko hari umugambi w'Imana no kuza muri iri teraniro bika kuhabaye urugamba hari amajwi yakubuzaga kuza none ubwo yacitse ukaza rero Imana iguha imbaraga shasha akize icumu rya Sawuli aravuga ati noneho ndajya hehe yibuka ahantu bajya bagasaba imbaraga nshasha ntiyajya kwishima cyane no kwirata ahubwo aravuga ati buriya ririya cumu wasanga zagaruka mana nkeneye imbaraga nshasha Samweli aramusengera imana imuha imbaraga inayote irama abahanuzi bose barahanura abanyamagambo bajya kubwira Sawuli baramubwira ngo Dawidi yahungiye kwa Samweli ubu bari inayote irama Samweli yohereza abasirikare bo kujya kumufata bagezeyo barahanura imana iguha imbaraga zihindura abagome icyari kibazanye bakakibagirwa imana ikurinda imigambi y'incakura imana iguha imbaraga zituma umwanzi wawe ari gusinyira kontra ukurwanya abishuti reka umugisha ngo basabire ukurwanya abishuti yawe haleluya Imana ibikore haleluya tuye imana mashimashi yo hejuru ijuru rimanura imbaraga nyinshi shasha ntazagushobora nituba twitondeye indahiro ntabwo Satani azadushobora ntabwo tuzemera ko derira twogosha abafilisitiya ntabwo bazatwogosha ntabwo imbaraga bazazitwara vuga ngo ntazo bazatwara barashaka ko tuvamo murimo ariko ntituzavamo barashaka kugusiba amateraniro ariko uzakomeza uze gusenga buri munsi azaduha imbaraga
nabihishuriwe ejo bundi babagabo bagiye gufata Dawidi burya nge nari nzi ko bagiye bagahanura bagasubira kwa Sawuli aho bagumyeyo noneho Sawuli ategereza abantu bagiye gufata Dawidi arababura ati byagenze bite ati bagezeyo barafatwa bagumayo mwohereza ba kabiri yohereza ba kabiri nabo bagezeyo basanga hari kibatsi Imana hani hashira imbaraga zitumuha shahaguma. Haleluya! Ndashima Imana ukuntu mwarimu yahishuriwe. Anyohereza mu itsinda ryiza. Ngiye mpita mbabyarira abana umunani mugakiza. Mpita mpuramo n'umwe. Ahita mbwira ngo ngiye nafashe n'icyemezo ngiye kwibera umwa DPR. Atumwe wowe gusa unsabira imbaraga. Nanjye niko kazi kanjye. Guhimbaraga murimbye yaravuze ngo mureke tugende tubashake hanyuma nitubamushyikiriza Yesu nawe azimenya haleluya ngo uya fresh ni azagira usasa muvuvunyuremo Yesu yagufasha ragukomeza murimbye yaravuze ngo Yesu aramfata akankomeza nagufate sibyo ndebe gutya mu maso yombi gutya turebane agufate noneho ahambire akwihambireho wowe nawe mu bumutwaro umwe w'ubugingo ntazagira iki gutandukanya na Yesu tuvuge amena aramfata agufate hano mujye mureka abantu bafa Yesu twege gusa tubamwereke Yesu agira ate abafati uzakomeza kuba umushyitsi kugeza ryari wewe wakirwa kuba umushyitsi imyaka 10 ukiri umushyitsi utarafata icyemezo uyu munsi ufata icyemezo ufata icyemezo uvuga ubu ngubu nanjye ngiye kujya mu bana buru rugo ejo bundi pasteur azabatiza sibyo ushyireho umubatizo mujye mwigisha umubatizo iminsi mikeya ntimugatinze abantu mujye mubasengesha cyane mubigishe ibintu byo kubigisha meza ngahe mubigisha iminsi 60 irahagije cyangwa 30 nibarangiza mubona bahindutse bemera gufana na Kristo mubabatize bakora amakorali tubwiriza ubutumwa bwiza korali ntago zirahasa hano nk'iki cyumba gikeneye nk'amakorali 5 korali 5 imwe hari indi hari hejuru izindi hariya korali 5 zose iki cyane reka dushobora no gukora amateraniro ku mubyizi nk'abiri cyangwa 3 rimwe rigahera saa 12 rikageza saa 6 irindi rikaza saa 6 rikageza saa 11 irindi kafa saa 11 rikageza saa 4 irindi saa 4 kugeza saa 7 amateraniro gusa Imana yaduhaye imbaraga shasha Imana yabwiye Mose iramubwira ngo teranya abayisraheli mbaha amazi Imana ifite ibyo kubaha we bahamagare gusa ijuru ifite impamba Imana izagaburira bera gerayo bagumayo yohereza abandi bagumayo atariko ingabo ko zinshizeho nanuza yagumyeyo bati nawe yagezeyo ugasanga ikibatsi inayote Imana urugo rwawe niruhindura inayoti ku buryo abarozi batahareba business yawe abagome ntibaharebe abarozi ntibaharoge haleluya mu biro byawe habe umuntu azaje kubesha byanke ayoberwe yibagirwa cyanganyukirwe kubera imbaraga z'Imana mwijuru hari Imana yiteguye kurwanirira bera hari Imana nayise museruka rukambye mbabazi rukundo nyita inkinjurira ngabo yiserukanye natwe nitujya duseba iyo turi kumwe nayo ntiduseba muzayibaze ni umugwaneza yitwa Jehova Nisi Imana yacize urugamba ifite n'ingabo ifite Mikayeli mushuti wanje iyo bikomeye Mikayeli araza shobundi duruka gukorana Mikayeli akaza ati gye ndahari bazamuce hose hari na gahunda ya ntuza uyu mugabo unyaruka cyane uzana ubutumwa uyu wasanze Mariya Gaburiyeli nawe arahari kandi aracyari mu kazi namenye ko bari abamareka bagikora baracyakora ntibari muri konji nta nubwo bashaje baracyafite imbaraga Haleluya! Abaserafi bari mu kazi. Hari umumarayika waje igihe Yesu yari arimo asenga amasuka mu imbaraga. Muramwibuka
uriya mumarayika aracyari mu kazi. Wewe wahwereye, wewe wumva ugiye kwiyahura, uriya mumarayika ndamugutumaho akongeremwo imbaraga. Azeri mu kazi. Uyu mumarayika wasanze ntuza madame Manowa akamubwira ngo azabyara. Uriya mumarayika aracyari mu kazi n'ubu. Yaza hano wowe baravuze ngo uzafuta byaye ejo bundi ugatubyara impanga. Impanga. Kaho umwana ibere. Kubera ku ijuru ryatanga urubyaro. Nabo baroze barabyara. Nabageze mu zabukuru barabyara mu gihe bose byanditswe hano. Mubaze hano biranditse. Imana yabwiye Aburahamu iramubwira ngo ndashaka kukubwira izina ryanjye jyewe. Njyewe nitwa Imana ishobora. Niko yitwa. Yitwa El Shaddai. Ishobora. Nese urayiha imibare? Urayibwira ngo birebe ishobora ntibishobore? Yitwa ishobora. Mu bintu muzarwanaho muzanarwanirira icyubahiro cy'Imana ni icyayo ishobora bingahe byose kuvuga ngo ntibigikunda ngo muganga niko yakubwiye ndashaka iby'ijuru ryavuze ngo none se ngo ubungubu ngo iwacu ngo nta muntu ukira ngo niyo ngo agiye gukira ngo ahita ahomba ibyo byanditse heze nta soni Imana yacu museruka rukambye ifite ikora amateka kuvuga ngo iwanyu nta wize wowe uzige none igisekuru cy'abiga gitangirire kuri wowe gitangirire kuri wowe nta wiga se kubera iki byanditse hese wowe uzige n'abana bawe bazige kandi ujye ubaturaho ibyiza urumva ntuzajya uvuga ngo abana bawe ni ibigoryi ujye ubita abadogiteri ubita abenjeniyeri bazatwara indege musaba Imana ibintu binini nimwisaba utuntu dutoya muze kuyibwira ibahe amakampani Imana irashoboye ubu ngubu yafashe gahunda yuko abantu bayubaha nayo igiye kububahisha iyo gahunda irahari nabuze uko mbasanga aho ngaho ariko reka nigumiraha iyo gahunda irahari akangaka katuma kano ngafate nze mbaramutse hari gahunda Haleluya. Kari gahunda yuko Imana urumva. Haleluya. Imana yafashe gahunda yuko igiye kubahisha abayuba. Uragira ngo sinabibonye. Urumva. Niyo wajya mu nguni gute nakubonye Imana yafashe gahunda yuko igiye kubahisha abayubaha haleluya uwo ni umwanzuro w'iki w'ijuru iyo gahunda irahari mubaze uragira ngo sinabibonye se Imana ifite gahunda uwayinabyaho nayo izamunambaho uwayikoreye nawe izagira gute izamukorera haleluya iyo gahunda igisite irahari haleluya hari gahunda Imana yafashe gahunda haleluya Imana yafashe gahunda ko abayubana igiye kububahisha ntugire ubwoba ntagire ugutera ubwoba ukubwira ngo uzapfa nabi uzamubwira ngo mu ijuru hari Imana nta mutima mubi ifite nta mutima mubi igizite ifite ni inyembabazi cyuzuye haleluya haleluya ninyembabazi byuzuye abagutega iminsi basomye hehe abavuga ngo upfuye nabi basomye he abo ngabo basomye he muyigirire icyizere Imana ntabwo ari umunyedini Imana ntabwo ari umunyedini ni Imana y'urukundo ni Imana ivuga ikivuze ikagihagararaho kugeza igisohoje haleluya
yazanye iramenye icyo mukeneye ikibahe mwitondere indahiro gusa murabyumva imana ni imana ifite umutima mwiza irabwira Aburahamu iramubwira ngo njyewe nitwa ushobora bingahe byose cyo kuvuga ngo ntabwo imana yaguhera umwana wawe ubwenge bikagutungura wowe erega hari imyuka mibiza igatwara abantu ubwenge umwana kiga kwambishura minerivare ariko bikanga ariko imana ivuje muri riteraniro abana bacu muze kubasengera imana ibakore ku bwonko haleluya ikore neza harya buri ndasubira hariya guti munyobore munyobora ho nyinya subire firiya tujye gukorera imana buhimana mashi mesh mani shimwe cyane nabuze uko mpagera imana ifite gahunda haleluya ifite gahunda mwege gusa mwubahiriza amabwiriza duhamagara ijuru imana izanemo n'izindi ntebe abantu b'imana baze hano basenga imana bitangaza bikoreke imana irakomeye imana ifite gahunda Sawuli aravuga ati noneho nanjye ngiye kwigirayo abo bantu uko bagenda ntibagaruke ngiye noneho ngiye kwigirayo mbafate Bibiliya iravuga ngo we yiyambura ubusa nari nzi ko jyewe yahanuye amasaha 12 aho yahanuye 28 yahanuye amanywa n'ijoro ryose kandi ahanura yambaye ubusa imbere ya Dawidi umwanzi wawe akugera imbere ahanuri nizo mbaraga imana ishaka kuduha ahanure aje agiye kukubwira ngo uraga agiye kuvuga ngo uraga fight avuga ati ndagukijije ururimi rugobwe avuga icyo imana ishaka ko avuga mugirire imana icyizere imbaraga nshyashya zibahereza ahangaha nshaka kubabwira iki nshaka kubabwira ibyiza byo kwitondera indahiro niba mufite amakaramu mwandike ndababwira ibintu bitandatu gusa icya mbere kwitondera indahiro cyubaka urugo rugakomera mwandike gutyo cyubaka iki urugo rukamera gute rugakomera kandi ku murongo uri muri Luka igice cya mbere murongo wa gatanu haravuga ngo Elizabeth na Zakariya bombi bari inyangamugayo mu mategeko n'imigenzo byose nta cyaha bari bafite kubera iki Zakariya yubashye indahiro kandi bari bageze mu zabukuru bategereje umwana ariko Imana imwibukira ku gicaniro wa mumarayika nababwiye amusangayo agikora umurimo Imana yacu izadusanga mu murimo niho izadutabarira niho cyubaka urugo kwitondera indahiro uyu mugore nabwiye Imana ndamubwira ngo Mana nzamukunda ukibuka ko wabivuze ukabura ubimubwira uyu mugabo navuze ko nzamugandukira ukibuka yuko wabivuze ibyo kwitumbya no kwirebesha hehe ukavuga uti nta birimo njyewe nitondeye indahiro ibintu byo kwirakaza ukabyivanamo umugabo yawe yataha nijoro ewe agasanga wateguye amazi ashyushye
ibirenge uri muri rimba ukareba karirimbo karimo n'ubutumwa washa gukiririmbira 16 ivuga ngo aba Yesu bishimire izina rye ryiza ribamare imibabaro rekabahumuriza ukuri mu mwoza ukamubwira ngo ushyire amaboko ku museko maze wegame ube nk'uruhuka usa nkaho uri mu mukorera massage waburangije ugahita wihuta ukaza n'isume ugahita umubwira uti niwikwihanagura nikewe nguhanagura ugahita ufata bya birenge ugahita ubihanagura ugahita umusiga vaseline utuvuta tw'udukotoro ukadusiga hagati mu mano ugenda usikamo gutya usikamo gahoro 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 umugabo atari ko numva nshanganyukiwe ukamubwira uti humura wari wabona iki agahita ugatuza n'icyayi ubwa mbere ugahita umusomya ugahita umubwira uti humura nagihojeje ntabwo kigutwika ibintu byose wabiteguye yababa we umugabo we umugabo none se wowe narakara nawe ukarakara bizarangira bite usenga n'udasenga bizagaragara gute naba yatinze nawe ugasanga wafashe indi gahunda yo kumuhima ubwo wowe urumva uzindahira icyo aricyo nari mbabwiye ngo byubaka urugo rukagira gute rugakomera uwo mugabo wakoreye ibyo ubwo azongera atinde azatada afite ambaraje uzirirwa uvuga byinshi azajya yibwiriza bagabo mwibuke yuko abagore baganduka ruko twabakunze kandi bibiri ivuga ko umugabo ari wubanza nimwe mugomba gukunda abagore nabo bakabona uko batugandukira ariko niba numwe byanze wowe usigaye koresha imiti ndi kukubwira irakora wubahe uje mu masengesho usenge umubwire ko ushaka kumusabira umugisha nitwitondere indahiro ingo zacu zizakomera ababyemera muvuge amen icya kabiri bizaduha umugisha kwitondera indahiro bizana umugisha mu kazi mugende mubaze mushuti wacu ntuza uyu nguyu uyu perezida w'urubyiruko Joseph mugende mumubaze ukuntu yitondeye indahiro kwa Potifari bibiri iravuga ngo ikintu cyose kigira umugisha no mu gasozi hose kuko Joseph ntiyibaga nitwitondera indahiro naho baduhaye akazi bazabona ko twari tugakwiye maze badusabira umugisha umugisha muzawubona mwitondere indahiro abantu bazatera imbere ni abantu b'inyangamugayo abantu batiba abantu batanga imisoro abantu bubaha imana abantu baba umukristo mwiza burya ni n'umuturage mwiza mwene abo bantu rero imana yabasezeranije umugisha ntabwo abakire n'abantu bazatunga cyane ari abiba ahubwo abubaha imana mugende mubaze ibihugu byateye imbere abantu bubaha imana neza cyane imana yabahaye umugisha utange cya cumi niwe ukena ntabwo ari byo utanga icya cumi atera imbere kwitangira inzu y'imana byatuma dukena twubatse urusengero nk'uru nguru ahubwo imana namwe izabahamaza akomeye kubakira imana igikomeye imana nayikora igikomeye bizaduha umugisha icya gatatu bizatuma imana igutangaho urugero iguhe n'isezerano ridakuka nitwitondera indahiro abo ni bande rero benerekabo Yeremiya 35 bitondeye indahiro ya Rekabu namwe na sokuru Yonadabu banga kunywa inzoga banga bubaha icyo yababwiye Imana ibwira Yeremiya iramubwira iti genda ufate ibicuma by'inzoga ugende uhamagara bene Rekabu ubabwire bajye mu cyumba cyo mu rusengero ubabwire uti noneho Imana iravuze ngo nimwinywere inzoga ntacyo urebe ko bayinywa Yeremiya arabafata arabazana ati nimunywe umusaza atera gatoki ati ngugize ngo iki mwana ngugize ngo iki wa mwahanuzi we ugize ngo iki ati ndavuze nyine ngo nimufate ibikombe hari harimo inzoga mu ngwe twebwe abubwira urabazi se abubwira wabubazi ati ndabazi nyine ntago se muri bene reka bumwese ntimwaje ati twese twaje ariko se ndakubwe ko tunywe inzoga twebwe dufite itegeko rya sogokuru sogokuru yaratubwiye ngo nta nzoga tugomba kunywa ese ubundi kuri muvuga inzoga watubajije n'inzabu bibiri batuzifite nimbaza n'ibiti byaraho inzoga ntabyo duhinga ese watubajije basi niba tufite n'amazusi yaratubwiye ngo tujye tuba mu mahema na n'ubu niko tukimeze n'abana bacu niko bizamera ntawunywaho
nuko bari bafite inyota none uhura nwe inzoga ngo wagize inyota kwanwe amazi se cyangwa ukamucyaye cyangwa ukanwa ji Yeremiya ati ntago munwaho koko ti none se bari abana ntibanwa nabo bakurikije itegeko rya sogokuru naba batoya babahungu nabo ntibanwaho singaba ari yase babazi abana mwumvira ababyeyi banyu Imana ibwira Yeremiya ati kubera yuko bubashye itegeko kuko bagumye mu ndahiro ubabwire ngo mu rubyaro rwa Yonadabu ntiyazabura umutambyi tuzabona amasezerano gute twica indahiro Imana izagutabara gute ikubwira ntiwumve Imana ibatangaho urugero ndashaka Imana muri riteraniro itugeze ku rwego rwo kuba yadutangaho iki urugero ibyo izadutangaho urugero kubera iki twitondeye indahiro bikomeza isezerano wagiranye n'Imana abacamanza 13 uriya mubyeyi wabyaye Samusoni ikindi bituma ikuburana ikagukurikirana Imana irakuburana umwana wanjye arihe ikanagukurikirana muzasome mu gitabo cya mbere cy'abami gice cya 21 muzahasanga Eliya asanze Ahabu amusanga mu ruzabibu rwande rwa Naboti arimo aruzungura Imana iramubwira iti mubaze ngurishe urazunguye ati amaraso uko bigenje niko bizakubaho Imana iyo wayubashye ukitondera indahiro iragukurikirana iranakuburana niyo upfuye iragusama icya gatandatu indahiro irangiza impaka urujijo rukava mu bantu uyu murongo wo ndawuzi ni mushyashya reka ngo basomere ubundi mukanya dusenge mwandike abaheburayo igice cya gatandatu umurongo wa 16 murebe uko havuga abaheburayo 3:16 haravuga ngo iki haravuga ngo abantu barahira ubaruta no mu mpaka zabo zose indahiro niyizirangiza kuko ibikomeje amagambo indahiro irangiza impaka uyu munsi turaza kurahira ko tugiye kubaha Imana n'ibyacu byose impaka zibe zigize gute indahiro irangiza iki shatse ubureho nasenga tukarangiza dore n'iminota yagiye nibiki bizadushoboza rero icyambere kizadushoboza ni ukuzirikana icyo warahiye ukagikora kuzirikana icyo wemeye ni igiki icyo nabwiye Imana nzakora ni iki ugahura ukizirikana ku manywa na nijoro icyo ni icyambere icya kabiri ukihangana ntabwo ushobora kwitondera indahiro uri umuntu ukubagana utazi kwihangana icyo ari cyo nuhura n'ikigeragezo usihangane kwihangana bizagufasha kuvuga ngo Mana ibi narabyemeye ngomba kwitonda hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza uko bingana kose wihangane ikindi kumvira wumvira Imana wumvira ikivuze bizagufasha icya kane ni uguhamya nicyo cyatumye Yesu avuga ngo ubu ngubu ndabatumye ariko nimumara guhabwa izi imbaraga z'umwuka wera muzaba abagabo bo kumpamya ujye uvuga Yesu abantu bamenye uwo uri we ugutinyuka za kukubwira ubusa ujye umubwira uti gye narakijijwe guhamya bizatuma indahiro yose tuyigumaho ibyantuye ntituzabyakire ibitari mu Imana ntituzabyemera umuhungu uzasaba ngo tubane ariko name kuko nsambana nawe sinzamwemera ndakubujije ibyo kuvuga ngo nutemera arakwanga nakwanga uzaza hano tugusabira umuhungu udasambana hasoni uratanga avance se byanditse hehe hano birimo aragukanga ngo arakwanga nakwanga ijuru rigukundi wanyumvise neza namwanga ijuru rimukundi ubundi urebe uzaza imbere y'Imana uvuga uti Imana ngiye nanze gusambana uriya muhungu ashaka undi ngiye ntegereje umuhungu udasambana uzurebe tuzahita duhamagara ijuru museruka rukambye azakuremera guhamya gusaba Yesu akaguhora hafi iminsi yose icyo kizadufasha kwitondera indahiro ikindi kurwana intambara nziza nk'uko Pawulo yabigenje icya karindwi ni ukudacika intege
ukabona ibiguca intege bihari ariko ntucike iki intege icyakenda rero no kuguma mu byo kwizera maze rero dusenge dusenge tusaba Imana imbabazi dusaba Imana kwihana dusaba Imana imbaraga umuntu wese uri muri riteraniro uzi neza ko yarenze ku ndahiro yarahiranye n'umwami uzi neza ko hari ibyo yishe yagombaga gutunganya haguruka kizwe n'amaguru bwira Imana uti Imana ndasa nabi ndanduye uri umunyebambe uri umunyembabazi maze dusenge Imana kangwa kugyango byihute rero katuririmbe gusa ubundi muze mufukamire hano buri wese ukumwuka mubwira uzupfukame umuntu uza hano umuntu wiyemeza kwakira Yesu Kristo umwamubera umwami n'umukiza n'umuntu uzi neza ko ari umukristo akaba yaraguye uwo muntu uri muri riteraniro utari muri bamwe ba mbere ngwino tugusengere Imana iragushoboza iguhe kwitondera indahiro muze mufukame muri keka bateguye abakozi b'Imana babakiri nkunda kuririmba indirimbo ivuga ngo nushaka ko tujya muze turasenga dupfukamye Nushaka ko tujya abandi muhaguruke dusenga Imana kandi uwihane ari ubwa mbere ni ubusa waguye news abandi mugume mu myanya yanyu aho ngaho Imana ibibareba buriye Imana irimira kureba haleluya maze rero ibi birahagije muzamuri ibiganza mwese dusenga Imana tubwira Imana tuti Imana turashaka kuduha imbaraga zo kwitondera indahiro duha indahiro kuyitondera tutazahura n'ingorane tutazahura n'imbyago tutazahura n'urupfu ibyo wishe byose iteraniro n'iteranire Imana yateranije kugira ngo byose bisubire ku murongo n'abarimo baza bihana turabakira ndabona bahari na ruguru barimo baza reka dutegereze baze maze tubasengere Imana ishimwe cyane ndabona bamaze kuhagera buriya Imana ifite gahunda kandi nibyifuzo mukanya baraza kubafasha kubisengera kewe nari mvuze gusa abaza ko ari abangaba mwese mugahaguruka rero murihana buriya Imana twese ifite ubushobozi bwo kutwumvira rimwe tuyisabye imbabazi igahita tubabarira Imana ifite ubwo bushobozi wature ubwira Imana uti Imana birana narabyishe umbabarire iyi ndahiro narayirenze umbabarire Mana data wa twese uri mu ijuru ndagushimiye cyane tugushimiye kubwo uyu mwanya uduhaye tugushimiye kubwo ijambo ryawe rizima rimanukiye muri riteraniro tugushimira kuko wateranyije iki giterane kugira ngo abantu benshi bamenye yuko Imana ishobora byose tugushimira ko waduhamagaye kugira ngo abantu bongere bubakwe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi bongere bubakwe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi tugushimira yuko utwibukije ibyo twavuze utwibukije ibyo twahamije utwibukije ibyo twanzuye turi mu nama utwibukije ibyo twavuze abantu benshi bateranye utwibukije ibyo twavuze abantu batwumva tuvuga ko tuzakubaha tuvuga ko tuzagukorera hari imihigo twahize twari twarabyibagiwe none uratwibukije abagabo n'abagore
basore n'abakobwa bari muri iteraniro twese turi gusaba imbabazi turi gusaba imbabazi mwami aho buri wese yatsinzwe abiganyiriye abavuza amagambo adakwiye abataye inshingano abarebye ibitagomba kurebwa abakoze ibyo batagombaga gukora abihoreye ababeshe mwami wanjye Yesu tubabarire utubabarire tubabarire cyane tubabarire cyane utubabarire uyu mwanya twiyemeje kubaka aho twasenye twiyemeje kusubiza ku murongo ibyo twishe uwiteka muri iteraniro wumve gusenga kwacu wumve kwihana kwacu wumve kwicisha bugufi kwacu yagira n'umwe utumva abashyitsi n'abasanga bumve mu izina rya Yesu imbaraga z'umwuka wera zijye muri rusengero hose umurimo w'ubuntu ukoreke mu mitima yacu abihana ari ubwa mbere ababiyemeje kwakira agakiza ababiyemeje kugaruka mu nzu yawe bari baracitse intege ntibakorwe n'isoni zo kuvuga yuko abantu babareba bakaza bagapfuka amahano turabasengeye izi ntambwe bateye ijuru riteranyije zibasanga ijuru riteranyije ribasanga ubuzuza umwuka wera ubabatize mu mwuka wera ubahe guhamya ubahe imbaraga ubahe imbabazi ubahe kwihana neza ubahe kwatura ubahe kwatura ubahe gusenya inyubako zose z'umwanzi muri bo maze bubaka ubwami bw'Imana mu mitima yabo nirukanye imyuka mibi mu itorero mu bantu bawe mu izina rya Yesu muri uru rusengero turavuze ngo uwiteka aganse turavuze ngo uwiteka ashirwe hejuru muri iri teramiro ibitangaza bikoreke abantu buzura umunezero w'ijuru urakoze mwami kutwumviye urakoze kuduhaye imbabazi urakoze kutubabariye urakoze kutubabariye twarahemutse nibyo ariko tubabarire Imana tubabarire dukebuka uturebe utureba n'amaso y'imbabazi nurangiza uduhe imbaraga zo kunesha uduhereze imbaraga nshyashya tubashe kunesha tubisabye Imana mu izina rya Yesu amen mukurikire uriya mudiakoni abafashe nk'uko twafashije abambere twongere duhe Imana amashyi menshi Ntabwo nkwiye kujya niganyi nibazu kwejo nzabamerewe nzajyanye